Igitabo Intambara Ikomeye, igice cya 38. Umuburo uheruka. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, isimurikirwa n'ubwiza bwe. Arangurura ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye, nimuwusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo. Iyi mirongo irerekana igihe cyo kugwa kwa Babuloni nk'uko kwatangajwe na marayika mu byahishuwe 14. Uko kugwa kwayo kongeye gutangazwa, ariko noneho gutangazanywa n'ibibi byose by'imigabane itari imwe iremye Babuloni, uhereye igihe ubwo butumwa bwatangarijwe bwa mbere ku muhindo wo mu mwaka w'1844. Aha harerekana ishusho iteye agahinda y'itorero mu isi. Uko bakomeje kwanga ukuri, niko n'ubwenge bwabo bwakomeje kurindagirira mu mwijima, imitima yabo ihera mu rujijo, kugeza ubwo buzuza igikombe cyo gukiranirwa. Uko basuzuguye amagambo y'imbuzi Imana yabatumagaho, niko bakomeje gusitara ku mabwiriza yayo yerekeranye n'amategeko yayo 10, kugeza n'igihe barenganije abayakomeza. Kristo yeretswe ubwoko bwe mu ijambo rye, ariko kwemera ibitangaza byakorwaga n'imyuka mibi kwabakinguriye inzira yo kwizera inyigisho z'abadayimoni, maze kwizera kwa Gikristo guhinduka umwitero wo gutwikiriza gukiranirwa kwabo, nuko abamarayika babi basigara ari bo biyoborera itorero. Muri icyo gihe Babuloni yibutswe mu buhanuzi muri aya magambo, kuko ibyaha byawo byarundanijwe bikagera mu ijuru, kandi Imana yibutse gukiranirwa kwawo. Babuloni yujuje urugero rw'ubugome, none kurimbuka kwayo kuregereje. Ariko kandi Imana iracyafite ubwoko bwayo bukiri muri Babuloni. Mbere y'uko Babuloni icirwaho iteka, ubwoko bukiranuka bukiyirimo burahamagarirwa kuyisohokamo kugira ngo bwe gufatanya nayo ibyaha bitabaviramo no gusangira ibyago byayo. Uwo muvuduko werekaniwe mu kugaruka kwa marayika ava mu ijuru, akamurikishiriza isi yose ubwiza bwe, akarangurura n'ijwi ry'ubushobozi bukomeye gutangaza ibyaha bya Babuloni. Ubwo butumwa bwumviswe butya ngo, bwoko bwanjye nimuwusohokemo. Iryo tangazo rirasongera ubutumwa bwa marayika wa gatatu gufataniriza hamwe kuburira buheruka abatuye isi. Isi ihanganye n'igihe giteye ubwoba. Amahanga yose ku isi afatanirije hamwe kurwanya amategeko y'Imana, bagiye gutanga itegeko ku bantu bose, abakomeye n'aboroheje, abakire n'abakene, imbata n'ab'umudendezo. Bizaba bihuje n'umuco w'itorero wo kuruhuka ku munsi wa mbere, ariwo sabato y'ibihimbano. Abatazumvira iryo tegeko bazahabwa ibihano n'abaturage, hanyuma bacirwa urubanza rwo gupfa. Ku rundi ruhande, amategeko y'Imana arimo no kuruhuka ku munsi w'isabato ararikira umuntu wese kumvira ubushake bw'Imana n'amategeko yayo, birimo no gutangazanya umujinya igihano gikomeye ku bagomera amategeko yayo. Itangazo ritangarijwe umuntu wese kandi ryumvikanye. Uzica itegeko ry'Imana abikoreye kugira ngo yumvire itegeko abantu, bizaba ari byo byitwa kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa, kizaba ari igihamya cyo kumvira ubundi bubasha butari ubw'Imana. Kubura guturutse mu ijuru nuku ngo, umuntu nasenga ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, akemera ko ikimenyetso cy'inkovu cyandikwa mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo. Ariko nta n'umwe uzagerwaho n'uwo mujinya w'Imana umeze utyo, keretse igihe azaba amaze kubona amahirwe yo kumenya ukuri mu bwenge bwe maze akakwanga. Hari abantu benshi batarigira babona amahirwe yo kumva ukuri ko muri iki gihe. Ntabwo bigeze bahabwa umucyo w'ukuri ku ihame ryo gukomeza itegeko rya 4. Usoma imitima kandi akamenya intekerezo zose ziyibamo, ntazarekera umuntu wese wifuza kumenya ukuri mu bujiji bwo kutamenya inkomoko y'intambara ikomeye iri hagati ya Kristo na Satani. Itegeko ryo kuruhuka ku cyumweru ntawe rizatungura. Umuntu wese azabanza kubisobanukirwa kugira ngo yitegure kwifatira icyemezo ubwe. Isabato izaba ikigeragezo gikomeye cyo kwizera, kuko ariyo ntandaro y'intambara iri hagati y'icyiza n'ikibi. Ubwo ikigeragezo giheruka kizagera ku bantu, nibwo hazaba umurongo hagati y'abakorera Imana n'abatayikorera. Naho kuruhuka ku isabato y'ibihimbano kuzaba gukurikije itegeko ry'ibihugu rirwanya itegeko ryera ry'Imana rya 4, kuzaba ari ukumvira ubundi bubasha burwanya itegeko ry'Imana. Ku rundi ruhande, kuruhuka ku isabato y'ukuri nk'uko amategeko abivuga ni igihamya cyo kwizera Umuremyi. Igihe inteko imwe y'abantu bemeye ikimenyetso cyo kumvira ubutegetsi bw'isi bazaba bashyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, indi nteko y'abantu bahisemo kumvira ubutegetsi bwo mu ijuru bazaba bashyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Kugeza ubu ababwiriza ukuri k'ubutumwa bwa marayika wa gatatu bakomeje kwitwa bakabye inkuru. Ibibwirizwa byabo by'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizategeka amatorero kuruhuka ku munsi umwe, ko Leta n'itorero bazahuza imbaraga zabo kugira ngo barenganye abakomeza amategeko y'Imana, babihindura urw'amenyo.
byakomeje kuvugwa ko icyo gihugu kizatoteza umutimanama ari nta kindi atari cyahoze kirengera umudendezo w'idini. Ariko igihe itegeko ryo guhatira abantu kuruhuka ku cyumweru umunsi wa mbere rizatangazanywa imbaraga izahindisha isi umushyitsi, amagambo abantu benshi bakomeje gushidikanya bakanga kuyizera, niho ubuhanuzi bwo mu butumwa bwa marayika wa gatatu buzaba busohoye kuruta mbere hose. Igihe cyose Imana yagiye ituma abagaragu bayo gucyaha icyaha mu baturage bo ku isi ndetse no mu itorero. Ariko abantu bakunda kwiyumvira amagambo bashimisha, bagakomererwa no kumva ukuri kutavanze n'amagambo ashyeshya. Abagorozi benshi mu itangira ry'umurimo wabo bafashe icyemezo cyo kujya bitonda mu gihe bacyaha icyaha mu itorero no muri rubanda. Bizeraga yuko baramutse bakoresheje icyitegererezo cy'imibereho ya Gikristo byagarura abantu ku mahame ya Bibiliya. Ariko umwuka w'Imana yazaga mu mitima yabo nk'uko yaje ku muhanuzi Eliya akamuhagarikira acyaha ibyaha by'umwami w'umupagani n'iby'ubwoko bwari bwarataye umurongo. Ntabwo bashoboye guhagarika imbaraga y'ibibwirizwa by'amahame ya Bibiliya yari barimo. Bumvise bahatirwa kubwiriza ukuri bafite umwete mwinshi no kwerurira abanyabyaha kurimbuka kubategereje. Ubutumwa bahabwaga n'Uwiteka babuvuganaga ubutwari badatinya ingaruka zizabageraho, maze abantu benshi bagateranira kubwumva. Uko niko ubutumwa bwa marayika wa gatatu buzatangazwa. Ubwo igihe kigiye kugera ubwo ubutumwa buzatangazanywa imbaraga ikomeye, Uwiteka azakoresha abantu b'abanyantege nke ibikoresho bizaba byarerejwe umurimo we. N'abazaba barejejwe n'umwuka wera kuruta abazaba barejejwe n'ibyigisho bigiye mu mashuri bazaba bakwiranye n'iyo nshingano yera. Abantu bizera Imana kandi bahora bayitura amasengesho bazumva bahatirwa kujya kwamamazanya umwete iyo nkuru nziza bashinzwe n'Imana. Ibyaha bya Babuloni bizashyirwa ku karubanda. Ingaruka ziteye ubwoba z'amategeko y'abaturage ahatira itorero kunyuranya n'ubushake bw'Imana, ibikorwa bibi bizanwa n'imyuka iyobya, imbaraga z'ubupapa zikomeza gukorera mu buryarya, ibyo byose bizatwikururwa nk'ibyambaye ubusa. Kubwo ubutumwa buteye ubwoba, abantu bose bazakangarana. Abantu ibihumbi byinshi batigeze bumva ubutumwa nk'ubu bazabwumva. Bazumirwa bumvise ubuhamya butangaje ngo Babuloni n'itorero ryaguye kubw'ibicumuro n'ibyaha byayo no kubwo kwanga ukuri gukomoka mu ijuru. Ubwo ni bwo abantu bazasanga abayobozi babo bababaza ibibazo byihutirwa bati, aya magambo ni ay'ukuri? Bazabasubirisha amagambo y'amahimbano nk'uko babamenyereje, babashukashukisha ibibanezeza kugira ngo baturishe imitima yabo izaba ifite ubwoba bw'ibitatabya. Ariko benshi bazanga ntibazanyurwa n'ayo magambo azaba avanzemo n'amabwiriza y'igihugu bababarize ku mugaragaro. Ibyo mutubwira bihwanye n'iri jambo ngo ni ku Uwiteka avuga? Abatware b'idini kimwe n'abafarisayo ba kera bazafatwa n'uburakari bwinshi ubwo abayobozi bamwe bazavuga bati, ubwo butumwa bukomotse kuri Satani. Kugeza n'icyo gihe bazaba bakiri imbata y'icyaha, abantu benshi bazahaguruka bavuge bati, nimurimbure abamamaza ubwo butumwa bwa Satani. Ubwo intambara hagati y'icyiza n'ikibi izaba ikomeje no mu turere dushya, kandi imitima y'abantu igakomeza kurarikirwa gukomeza amategeko y'Imana yakandagiwe n'abantu, Satani azaba agihanyanyaza. Imbaraga y'ubutumwa izatera ababurwanya uburakari bwinshi. Abayobozi b'amatorero bazakoresha imbaraga zikomeye ngo bazimye umucyo w'ubutumwa we kurasira amatorero yabo. Bazakoresha n'ubutunzi bafite bahagarika abizera babo kujya mu mpaka z'ibyo bibazo bikomeye bityo. Itorero riziyambaza umutwe w'ingabo z'igihugu, icyo gihe n'ubupapa n'ubuprotestanti baziyunga. Ubwo itegeko ry'icyumweru rizaba rigikajije umurego kandi rigafatwaho icyemezo, hazashingwa n'iryo gucira iteka abakomeza amategeko y'Imana. Bazagirirwa nabi bashyirwe muri gereza, bamwe bazagaruzwa guhabwa imirimo y'icyubahiro, abandi bahabwa ingororano n'andi mahirwe akomeye mu gihe bazaba baretse kwizera kwabo. Ariko igisubizo cyabo cya mbere kizaba kikiri ngo nimutwereke mu ijambo ry'Imana icyaha cyangwa ikosa turegwa. Icyo nicyo Luteri yasubije ubwo yabazwaga kwiregura atyo. Abajyanywe mu bucamanza bahagarariye ukuri, benshi mu babonye n'abumvise bafashe icyemezo cyo gukomeza amategeko y'Imana. Nguko uko umucyo w'ubutumwa bwiza uzarasira ibihumbi byinshi by'abantu batari kuzigera bamenya ukuri. Kwizera ijambo ry'Imana ukiranuka bizabarwa ko ari ubugome. Satani azahumisha ababyeyi barakarira abana babo kuko bizera Imana, maze babirukane mu ngo zabo. Bashebuja cyangwa banyirabuja bazatwaza igitugu abagaragu babo bakomeza amategeko y'Imana. Urukundo ruzahenebera, abana bazigira indakoreka bacike mu ngo z'ababyeyi babo. Amagambo y'intumwa Pawulo zasohora uko yakabaye. Icyakora n'ubundi, abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Ubwo abizera ukuri ko mu ijambo ry'Imana bazaba bahakanye kubahiriza itegeko ry'isabato y'ibihimbano, bamwe muri bo bazarohwa muri gereza, abandi bazoherwa kure y'iwabo, abandi bazahindurwa inkoreragahato. Ukurikije ubwenge bwa kimuntu, ibyo ntibishoboka ubu ngubu.
ariko uko umwuka w'Imana akomeza gukurwa mu bantu bagasigara bayoborwa na Satani wenyine urwanya amategeko y'Imana, hazaba guhinduka gutangaje. Abantu bazarushaho kugira imitima y'ubugome, ubwo kubaha Imana n'urukundo rwayo bizaba bitakirangwa muri bo. Ubwo umugara uteye ubwoba wegereje, inteko nini y'abantu bivugaga ubwabo ko bizera ubutumwa bwa marayika wa gatatu ariko bakaba batejejwe no kumvira ukuri, bazava mu myanya yabo bifatanye n'abarwanya ubwo butumwa. Ubwo bazifatanya n'ab'isi bagafatanya n'ab'imigambi bafite, ubwo bazabona byose bihindutse nk'uko nabo kandi babibona, nibagerwaho n'ibishuko bazaba biteguye guhitamo ikiboroheye ari cy'uruhande rw'ab'isi. Abagabo b'abahanga bazi kuvuga neza bahoze bizera ukuri bazakoresha impano zabo bayobye imitima myinshi. Bazahinduka abanzi bakomeye babo bizeraga kimwe, ubwo abakomeza isabato bazajyanwa mu nkiko gusobanura kwizera kwabo imbere y'abacamanza. Abo bahakanyi bavuye mu itorero nibo bazaba ari inkora mutima za Satani, nibazakoresha kubarega no kubatangira imimuriko y'ibinyoma, bazacukumbura ahantu hose bashakashaka amategeko yo kubacisha umutwe. Muri icyo gihe cy'akarengane, kwizera kw'abantu b'Imana kuzaba kugeze mu kigeragezo gikomeye. Bazaba barahamije Imana n'ijambo ryayo. Umwuka w'Imana wayoboraga ubwenge bwabo niwo uzabahatira gutanga ubwo buhamya. Bazabishobozwa n'umwete n'imbaraga bahabwa n'iyo mu ijuru, maze basohoze inshingano y'ubutumwa Imana yabahereye gutangariza abantu, batiriwe babara ingaruka z'ubutumwa bukomeye babwiye abantu. Ntabwo bazatekereza ku nyungu zabo cyangwa ku cyubahiro bari bafite, habe no kwita ku gaciro k'ubugingo bwabo. Nuko igihe umugaru uteye ubwoba n'agasuzuguro bizabageraho, bamwe bazagira agahinda maze bihebe, ubwo nibwo bazaba biteguye kuvuga cyane bati, iyo tuba twaramenye ingaruka z'ubu butumwa tuba twaricecekeye. Bazaba bagoswe n'ibyago impande zose. Satani azabateza ibigeragezo bikomeye cyane. Umurimo bazaba barakoze uzagaragara ko wari urenze ubushobozi bwabo. Bazagerageshwa kubarimbura ngo bashireho. Amatsiko bari bafite yabateraga imbaraga azayoyoka, ariko nabwo ntibazasubira inyuma na gato. Maze nibabona ko nta bundi bufasha bagiteze ku bantu, bahungire kushobora byose ngo abongeremo imbaraga. Bazibuka yuko amagambo bavuze atari ayabo, ahubwo ko ari ay'uwabahaye ubwo butumwa. Imana yabashyize ukuri mu mitima batashoboraga guhakana. Ibigeragezo nk'ibyo byageze ku bantu b'Imana no mu myaka yashize. Husi, Wycliffe, Luteri, Tindare, Baxtel, Wisre basabye ko bashyira amahame yose ya Bibiliya ahagaragara, babatangariza ko biteguye kwivuguruza ku nyigisho yose itemerwa na Bibiliya. Nuko abacamanza babyumvise bagira uburakari bwaka nk'umuriro, ariko ntibigeze batinya kwatura ukuri kw'ibyo bizera. Mu bihe bitari bimwe by'amateka y'itorero, igihe cyose cyagiye kirangwa n'ukuri kwacyo kwihariye gukwiranye n'abantu babaga bariho muri icyo gihe. Ukuri ko mu gihe cyose kwagiye kugira abakurwanya, ababaga baragize amahirwe yo kurasirwa n'umucyo w'ukuri bagezemo, barashukwaga bakageragezwa. Imana itanga ubutumwa bw'ukuri bwihariye bwo gutabara ubwoko bwayo. Ninde wahangara kwanga kubutangariza abantu? Imana irategeka abagaragu bayo gutangariza iyi si ubutumwa bw'imbabazi kandi buheruka. Ntibakwiriye gukomeza guceceka mu gihe imitima irimbukira mu byaha. Mu gihe buzuza inshingano yabo, ab'intumwa za Kristo bo ntibazita ku ngaruka zizabageraho. Urwo ni uruhare rw'Imana yonyine ubwayo. Ubwo abanzi b'iby'ukuri bazaba bakomeje gukaza umurego, abagaragu b'Imana bazahagarika umutima bibaze niba atari bo bihutishije iyo mirwano. Ariko umutimanama wabo n'ijambo ry'Imana bizabahamiriza ko mu byo bakora nta kosa ririmo, nyamara ibigeragezo bizaba bigikomeje, ariko bahabwa imbaraga yo kubyihanganira. Imvururu zizakomeza kwiyongera, abanzi babe benshi, ariko kwizera n'ubutwari bizakomeza imitima y'abantu b'Imana. Ubuhamya bwabo buzaba ari ubu ngo, ntitwahangara guhisha ijambo ry'Imana, ntitwabasha kugabanya ku mategeko yayo yera ngo twigishe ko hari umugabane umwe dukwiriye kwizera, hakaba n'uwundi udakwiriye kwitabwaho kugira ngo dukunde twemerwe n'ab'isi. Imana yacu dukorera ishobora kudukiza. Yesu yanesheje imbaraga zo ku isi. Kuki twatinya isi kandi yaramaze kuneshwa? Uko akarengane kaza gasa kose, n'ingaruka zizahoraho z'itegeko mu gihe cyose Satani azaba akiriho n'igihe cyose ubukristu buzaba bugifite imbaraga ikomeye. Nta muntu ushobora gukorera Imana atabanje kwiyandikisha mu ngabo zihanganye n'iz'abategetsi b'umwijima. Abamarayika babi bazamugabaho igitero, bababajwe n'uko abatwaye umunyago wabo. Abantu babi bafite imyitwarire itari myiza bazunga ubumwe n'ingabo za Satani, bakoresha ibigeragezo bikomeye kugira ngo batandukanye abantu n'Imana. Ibyo nibitabahira, bazakoresha imbaraga zo kumutinyisha no kubabaza umutimanama we. Ariko mu gihe Yesu acyicaye ku ntebe y'imbabazi mu rusengero rwo mu ijuru, ijwi ry'umwuka wera riracyumvikana mu mitima y'abacamanza no mu ya rubanda. Rirakorera mu rwego runaka rinyuze no mu mategeko ya leta. Hatabayeho amategeko, isi yacu yahinduka amacuho kuruta uko imeze ubu. Mu gihe abacamanza muri iki gihe ari abafasha b'inkoramutima za Satani, Imana nayo ifite abantu bayo mu bayobozi b'amahanga yo ku isi.
Satani akorera mu mitima y'abafasha be bari mu buyobozi bw'ibihugu ngo batange amategeko adindiza umurimo w'Imana. Ariko ibitekerezo abubaha Imana bahabwa n'abamarayika bera bizatsinda imigambi y'abo bantu babi babura igisubizo batanga kuri izo mpaka. Abantu bake gusa bazifatanya n'imbaraga z'umwanzi. Intambara y'abanzi b'iby'ukuri izahosha kugira ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu bukore umurimo wabwo. Igihe imiburo iheruka izabitangazwa, ijwi ryayo rizagera mu matwi y'abategetsi b'isi bazaba bakorera Imana batabizi, maze bamwe muri bo bakiriye iyo miburo bahere ko bifatanye n'abantu b'Imana muri icyo gihe cy'umubabaro. Marayika wagize uruhare mu itangazwa ry'ubutumwa bwa marayika wa gatatu azamurikishiriza isi yose ubwiza bwe. Muri ubwo buryo, uwo ni wo murimo wavuzwe ko uzakwira isi yose. Umuvuduko w'abadivantiste mu myaka y'1840 kugeza mu 1844 wabaye igikorwa cy'imbaraga z'Imana. Ubutumwa bwa marayika wa mbere bwageze mu cyicaro cyose cy'umurimo w'ubutumwa ku isi yose. Kandi mu bihugu bimwe habaye ivugurura rikomeye mu matorero yose yagiye atanga ubuhamya uhereye mu kinyejana cya 16, ariko umusozo wabyo wabaye ubutumwa bw'imbuzi bwatangajwe na marayika wa gatatu. Uwo murimo uzaba ufite umuvuduko nk'uwabaye ku munsi wa Pentecote. Igihe imvura ya mbere yagwaga, umwuka muziranenge agasukwa, ari ryo tangira ry'ubutumwa, ryo kubiba imbuto nziza ngo kwihereza ubw'imvura ya nyuma izabiguye hazaboneka umusaruro mwiza. Dushishikarire kumenya, tugire umwete wo kumenya Uwiteka. Azatunguka nk'umuseke utambika nta kabuza, azatuza hameze nk'imvura, nk'imvura y'itumba isomye ubutaka. Noneho munezerwe bantu b'Isiyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi bavubi imvura y'umuhindo n'iyitumba nk'ubwa mbere. Imana iravuga iti, mu minsi y'imperuka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Icyo gihe umuntu wese uzatakambira Uwiteka azakizwa. Umurimo ukomeye wo kwamamaza ubutumwa uzarangizanywa imbaraga zikomeye nk'izawutangiye. Ubuhanuzi bwasohojwe no gusukwa kw'imvura y'umuhindo mu itangira ry'umurimo w'ubutumwa bwiza buzongera gusohora ku iherezo ryabwo mu gihe cyo gusukwa kw'imvura y'itumba. Iyo niyo minsi yo guhemburwa intumwa Petero yarebaga ubwo yavugaga iti, nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko izaturuka ku Mwami Imana, itume Yesu ari we Kristo wabatoranirijwe kera. Abagaragu b'Imana bazaba bafite mu maso harabagirana kuko bitangiye umurimo wera. Bazaba banyuranamo hirya no hino bafite umwete mwinshi, batangariza abantu bose ubutumwa bw'ijuru. Amajwi y'abantu ibihumbi byinshi azaba arangirira ku isi atanga imiburo iheruka. Ibitangaza bizakorwa, abarwayi bakizwe, kandi ibimenyetso n'ibitangaza bizakorwa. Icyo gihe Satani nawe ariko azakora ibitangaza, azamanura umuriro mu ijuru imbere y'amaso y'abantu. Icyo gihe abatuye ku isi bose bazaba bagomba kugira uruhande bahereramo. Ubu butumwa ntibuzarangizwa n'amagambo menshi y'impaka, buzarangizwa no kunyurwa n'ubuyobozi bw'umwuka w'Imana. Ibibazo bizaba byararangiye. Imbuto zizaba zarabibwe, ubwo zizaba zitangiye kumera no kwera. Ibitabo byatanzwe n'ababwiriza butumwa b'abanyamwete bizaba byarigaruriye imitima myinshi, kandi abantu benshi batari barasobanukiwe n'ukuri bazakumenya kandi bakugenderemo. Imyambi y'umucyo w'ubutumwa bwiza izarasira ahantu hose, maze ukuri kose kumenyekane. Abana b'Imana bacagagura ingoyi zari zababoshye. Ab'imiryango yabo n'amatorero yabo ntibizaba bigifite imbaraga zo kubafatira mu byo bamenyereye. Bazahitamo ukuri kuruta ikindi kintu cyose cyo ku isi. Nubwo hazaba imbaraga ikomeye irwanya ukuri, abantu benshi bazamasha kuba mu ruhande.